mirwe neza tongi gushimira imana ku buyu munsi mirongo itatu n'icyenda urabona ko dusigaje umunsi umwe kugira ngo turangize amasengesho yacu so turashimira imana ko ikomeje kubana natwe kandi ko ikomeje kutugirira neza kugira ngo twongere twiragize imana twongere dusabe imana ngo ituganirize itugire ivugane n'imitima yacu uyu mugoroba kandi data mwiza mu izina rya Yesu tonge kuza imbere yawe tuguhe icyubahiro kuri Imana yacu uri Imana nziza uri Imana idukunda imigambi yawe kuri twe ni myiza turagushimira kuko ibyo utekereza kuri twe ni byiza niyo mpamvu ibi uri kutwigisha niyo mpamvu y'aya magambo uri kutubwira muri iyi minsi yose kugira ngo mwami turusheho kumenya ubushake bwawe turusheho kubana nawe kugira ngo turusheho kumenya uko tugendana nawe kugira ngo turusheho kumenya uko tubasha kwitwara imbere yawe rero komeza utuganirize komeza utubwire kandi icyubahiro cyose komeze kibi cyawe mu izina rya Yesu amen. Sabane
mukozi wawe ubushake bwayo tumenye uko tugomba kuyobora kuyoboka ijambo ryayo mu byo tubamo mu buzima bwacu bwa buri munsi yaba mu ngo zacu yaba mu mirimo yacu ya buri munsi dusabe ishurirwa ry'Imana dusabe Imana iduhe imitima iyumvira yumvira ijambo ryayo Irango ijo idusaba ibyishaka tubashe kubisohoza neza tubashe kubikora neza reka tujye imbere y'Imana Data mwiza mu izina rya Yesu tukomeje kuza imbere yawe tukomeje kukwegera mwami Yesu na kindi dushaka tukeneye kukumenya tukeneye mwami Yesu kurushaho guhishurirwa ubushake bwawe kumenya mwami wanje mana yanje mwami ibyo twifuzaho ibyo dushakaho ngo tubashe kumenya mwami uko twitwara mukubaka mwami ihema ryawe mukubaka inzu yawe kandi twamenye neza yuko inzu yawe ni twebwe tukeneye mwami ihishurirwa ryawe ngo mwami tubashe kumenya uko tubasha guhagarara tubashe kumenya uko tubasha mwami Yesu kugenderera sute z'instruction mucyo tuba mu byose turagusaba ngo ongere utuganirize ongere utubwire kandi ikirenze byose mwami turashaka ngo imitima yacu ikumenekere imitima yacu ice bugufi imitima yacu mwami ikumvire imitima yacu yumvira ubushake bwawe imitima yawe yacu ihishurirwe wowe nico tugusaba kwitegura kujya kumva ijambo ryawe kandi mwami utubwire utuganirize uhereze umuco wawe uhereze ijambo rya mwami ryongere ritweze ryongere ritubwire ryongere rituganirize mu izina rya Yesu turi imbere yawe mana turi imbere yawe utugenze uko ushaka turi imbere yawe turi imbere yawe mana turi imbere yawe utugenze uko ushaka turi Mana turi imbere yawe turagushimira turagushimira umuteguro mwiza turagushimira uru rugendo rw'iminsi 40 turagushimira umunsi wa 39 watangiranye natwe kandi turabizi neza umunsi umusigaye ntabwo ari utunanira si ukunanira ushimirwe ko uracyari kumwe natwe uracyavuga tukumva
kandi uracyohereza imbaraga zidushoboza kuvayo, kubivamo, guhinduka, kubohoka, kuba bawe kurushaho. Ngaho umugisha amagambo ngiye kuvuga ndagusaba, ntaba ari jye mwami w'abami, ahubwo ijwi ryawe ryumvikane mu mitima yacu, ikirenze byose udushoboze kuvayo, udushoboze kubohoka ku byo utubwira. Ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, vuga ngo amen. Yesu ashimwe. Umunsi wa 39 baririmbyi, murakoze cyane kuturirimbira, kutuyobora, kutwegereza Imana. Umunsi wa 39 uravuga iki? Uravuga ngo Besalire arabikora. Turabona Besalire ashyira mu bikorwa, maître wa ouvrage, umuyobozi w'umurimo, shefu w'umurimo. Besalire na Oholiyabu bariho barabikora. Mwibuke yuko banasabwe gukora no kwigisha abandi uko bakwiriye kubikora. Niyo mpamvu ejo twasanze zari ingabo nyinshi cyane, ziboha, zidoda, zubaka, zikora ibyuma, zikora amabuye, mbese zari ingabo nyinshi cyane. Yesu ashimirwe abakozi b'Imana mu buturo bwera. Imana ishimwe cyane. Rero Besalire arasurveye. Besalire na Oholiyabu barareba, bariho barareba. Niki wumvamo mwene data? Nta nubwo nsoma byinshi, ahubwo ndasoma mu zindi nyandiko, birashaka kukubwira iki, we muyobozi, we muyoborwa? Ni ikintu kimwe kumva Imana, ni ikintu kimwe guhabwa amabwiriza n'Imana, ni ikindi kintu kuba umuyobozi, ariko kumenya kugenda usurveye ibyo watanze, kugenda ugenzura ko amabwiriza cyangwa ibyo muriho mukora biri byo biva mu ijuru nabyo. Aho uruvuga ati amen, biva mu ijuru. Ntabwo nari nabona ahantu abantu bubaka, ngize amahirwe yo kubona aho bubaka inshuro irenze imwe n'aha ngaha mu rusengero bahubaka. Ntabwo bishoboka, sindabona ahantu maître wa ouvrage cyangwa se umuyobozi mukuru w'uwo murimo w'unyubako ashobora kugenda ngo yicarire noneho ngo avuga ati mbahaye inzu nimwubake, yewe mucukura, mushyiramo amabuye ya fondation, muzamura inkingi, musakara, mukora finissage, amakaro n'ibirimo ibyo byose, yewe ndagaramye nzagaruka kureba. Ntabwo ndabibona, ntabwo bibaho, ntibizanashoboka, ntibibaho. Uko niko wowe nanjye twiga iki kintu. Umuntu wahawe inshingano, umuntu wabwiwe ikintu asabwa gukora, ni ikintu kimwe kucyemera, ariko icya kabiri nyemerera ko bakwiriye kukugenzura, nyemerera ko dukwiye kugenzurwa, nyemerera ko hari umuntu uzatugenzura. Ca bugufi ubyemere. Uwaguhaye umurimo, uwakubwiye ngo kora iki, araza kuza arebe yuko cyakozwe, araza kuza birebe, bityo bityo bimufasha kumenya niba uriho unakora ibintu nk'uko ya nzu yagombaga kubakwa. Mwene data, tukiri aho ngaho, munyemerere tuveyo, munyemerere tuveyo. Ubu ngubu ntabwo ndi umushumba ntarigeze gukora ahantu, nakoze ahantu, yewe nagiye kuba umushumba maze gukorera nk'abashefu bangahe buriya ra bageze nko kuri bageze kuri bane. Noneho mu nzu y'Imana nayobowe inshuro eshatu. Sindabona ahantu abantu bakora batagira ubabaza. Ntaho ndabona, ntabwo bibaho. Mwene data, ndege ngo wuveyo, we muyoborwa, aho ku kazi, aho ngaho muri département. Iyo mvuga département nshaka kuvuga ngo nta nubwo ari section nini runaka, ndashaka kuvuga ahantu hato hashobora kubaho. Ntabwo bishoboka ko wakora udashaka kuzareba ibyo wakoze. Bene data, kuvuga ngo umuntu yumvira Imana ni ikintu kimwe, kuvuga ngo turi abakristo ni ikindi, ariko aho tuba hose twemere icyo kintu cyitwa ngo turi redevable, accountability, kubazwa, gutanga raporo y'ibyo ukora. Twihangane twe gutsindwa aho hantu, kandi
tushaka kuvuga ngo umbana n'Imana ngendana n'Imana rwose ubu ndi umukristo njya mu ijuru kandi ku kazi kawaho tuje tukahareba hari ikibazo cy'uko bibeshye bakakubaza bati wakoze ibi iki wagikoze neza ariko ikisuku cyari kubicika turiho turiga kuyoborwa turiga kuyoborwa mwami Yesu utubabarire utubabarire aho ntabwo ibyo bintu ntibijya mu ijuru Imana mu ijuru iri uratwigisha uko ikora ahantu yitwa ubuyobozi hose ahantu hose haba ubuyobozi ubwo ari bwo bwose ikintu cyo kuzabazwa uko wakoze ibyo ukora kubigenzura ntabwo ari agasuzuguro mujye mu byita uko mushaka mbyita uko nshaka sagasuzuguro ntabwo ari agasuzuguro ntabwo ari agasuzuguro iyo twemeye umurimo mu kazi aho awukora mu nshuti yanjye wemeye umurimo bakubwira amabwiriza y'umurimo bamara kukubwira bati doru icyo ugiye gukora nakoze ahantu bavugaga ngo aha w'imirimo bakaguha description de tâche barenze bakakubwira ngo n'ikindi cyose kizaza ashobora kugikora yesu ashima igihe cyo kubaza hari ibindi bintu biza muri divere nabyo ariko ukora akabimenyeshwa bene data ndagira ngo tuveyo ntabwo turi hano twivugira ibintu by'umwuka byo mu rusengero gusa oya oya turi abakristo no ku kazi turi abakristo mu rugo turi abakristo mu bihugu twagenzemo turi abakristo tubana n'abandi turi abakristo ahantu wahawe inshingano gukunda imana kwawe gucira bugufi imana kwawe kuzagaragazwa n'umunsi bakubajije bati ubundi tugusaba ibi tugusaba ibi ntabwo nakwirengagiza ko hajya habamo kurengera ntabwo nakwirengagiza ko mujya mukora ahantu abantu babarenganya bashaka guhakaza uyu bazirukanuriya ntabwo nabyirengagiza uvuga n'umwuka wera ntabwo abyibagirwa ariko ntibibuza ko ibyo ushinzwe uzabibazwa ibyo ukora uzabibazwa mwene data ca bugufi rero mu Kristo no muri ibyo umenye neza ngo ubajijwe birashoboka ko kukazi uyoborwa n'umuntu uruta imyaka uziko bibaho cyane muri uru Rwanda cyane muri uru Rwanda birashoboka ko bosi wawe waba umuruta imyaka none se ubwo bihindure principe turiho twiga hano none se bihindure ihame ngo nukubera ko hejuru yawe bagushyizeho umwana bene data bakundwa turi abakristo mumbabarire nzi ko tugeze ku munsi wa 39 birashoboka kuba hari abacitse intege hari abatagikurikira ariko aya masomo tuzayasubiramo bibwire bagenzi bawe mwigishanye mukazaho muba umuntu natangira kwirevora tumubwire utari ko usajijwe n'iki ubwo usajijwe n'iki baguhaye akazi icyo ushaka nuko baza baguhemba se icyo ushaka se nuko bagusinyira sheke ni entre temps nta uzakubaza uko wakoze dukizwe tuvaho hantu yesu ashimwe cyane ariko ntangarira umwuka wera tugatangira ihema ry'ibonaniro bikarangira turi mu buyobozi n'abayoborwa mwene data kuri ako kazi umva uzabazwa se wabonye ahubwo ugomba kubazwa ahubwo niba ufite boss utazi n'ibyo mukora nusha kujya umugayo niba ugira boss utanazi ibyo yababwiye muherukana atazi n'icyo mugomba gukora mushwi ahubwo ujye wibaza wowe ujye uterura raporo basumushyire ndabikubwiza ukuri kuko se biblique noneho hindura ubikorere yuko biri muri bibiliya umuntu w'umuyobozi se atanga akazi akajugunyiyo yarangiza ntibazi iyo yaciye ntibazi yaba ntiyazi iki ibyo wowe nk'umukristo byitwaremo gikristo basa byitwaremo gikristo ariko ndagira ngo njye nkwihugurira iki nibwira nkubwira biri muri bibiliya biranditse uwahawe akazi agomba kuba surveye agomba kubaza ejo niko twize niba tumva nabaze ariko akwiriye kuvuga imirimo yemera kwaba yayemeye kukidakorwa cyangwa se kukidakorwa nk'uko bavuze bene data dukizwe nshuti z'umusaraba dukizwe
uku ni kuri kuryana ako kuriko kuriko ntabwo ahanga hatuzanamo ibintu bose wanje ntakizwa barandenganya bakoze je sais biraha bibyo ako ntibibuza kuri umukristo ntibibuza ko yamahamu kuri kwitwara mu gikristo ukayakira gikristo ukayakira gikristo kandi akazi kakunaniye ukaba umukristo ukaba imfura ukavuga uti ndabona imirimo ntayishoboye ndabona ibi ntabibasha neza bikaba clear aho kugira ngo bagutegerezeho umusaruro utazaboneka narimo imana idufashe cyane rero ibyabakizwa n'abadakizwa sibyo kuko iyo shekije ntabwo wibuka ko bosi wawe adakizwa iyo ubonye umushahara ntabwo wibuka ko abandi bagukoresha badakizwa urayafata tuba abakristo twera imbuto rero petero yaratubwiye hano turebye imyambaro besarira koze imyambaro bariho ravuga imyambaro ya myambaro twabonye yanditseho ngo abangaba ngo bashyizwe ku ruhande bejerejwe uwiteka wowe nanjye nk'abatambyi twerejwe uwiteka natwe petero niko yatubwiye ngo natwe turabatambyi b'ubwami turabatambyi b'ubwami ishyanga ryera abantu imana yarobanuye irihamagarira kugira ngo tuvuge twamamaze tugaragaze ishimwe aho muri ako kazi uvuga ngo bosi ni umupagani chef wa departement n'abapagani bariho barazana bene wabo barashaka ibyo uvuga bishobora kuba biri fondi ariko ibuka ngo wamamaze ishimwe rya guhamagaye hari uburyo ushobora kuburana urubanza rwawe udateje akavuyo hari uburyo ushobora kuburana kese yawe utanduje benshi hari uburyo ushobora kuburana uburyo urenganira muri ako kazi utisasiye kimwe cya gatatu nka satani hari uburyo ushobora gusohoka muri ako kazi ukabona na kandi rwose byiza cyane ijuru rikabigukorera ariko udasize uhindanije ibintu by'abandi turi abatambyi b'ubwami ishyanga ryera natwe turi abera niyo mpamvu iriya myenda yari yanditseho ngo abera natwe uyu munsi kandi iriya myenda ngo yari yo gutanga icyubahiro uyu munsi twambaye ubutambyi bwo kutwubahisha niba twemeye kubahisha imana natwe twashyizwe ku ruhande yesu ashimwe cyane petero wa mbere kabiri uraza kuhasoma icyenda kugeza ku icumi imana yacu ishimwe cyane navugaga ku myambaro navugaga ku bayoborwa navugaga kuri accountability cyangwa se gutanga raporo cyangwa kubazwa besariri yagendaga areba ngo yagendaga areba ko bariho bakora nk'uko nde nk'uko mose murumva ubuyobozi bubaye bungahe bene data umuyobozi mukuru abaye nde umukoresha mukuru cyane twese dukorera abaye imana imana yabwiye nde mose mose ageze aho abwira nde besarire na uhoriyabo nabo bafite abandi babwira bose buri muntu ari ku kazi ko kugenda areba yuko cya gicapo kiro cyubahirizwa haleluya mwuka wera shimwa cyane abantu bose bari ku murimo wo kugenda bareba niba ibyo uwiteka yavuze biri observe bakozi b'imana bashumba elders deacons bayobozi ba HBF bayobozi ba departement mukristo mutoya n'ahandi mukora sinshobora kuhibagirwa kuko ubukristo ntiba mu rusengero imana nidufashe twese tumenye ngo tuba ku murimo aho turi hose tuba ku murimo dusohoza hari icyo ikiba cyavuzwe tugomba gusohoza kandi tukagisohoza gikristo imana igashimwa ku bw'umurimo ukora aho hantu imana igahimbazwa aho hantu ukora ukorera abantu batizera bakaha imana amashyi bavuga batumva uriya muntu ni umukristo akazi ke kaba kameshe uburyo akora birasobanutse ubitewe nande mu ibanga ryawe ubitewe na yesu ariko se duhuriye mu nzu y'imana duhuriye mu mirimo y'imana ntibikwiriye kuba encore plus ntibikwiriye se kurushaho ahubwo yesu ashimwe cyane kuko a la fin mu iherezo nta mushumba uhemba nta mudiyakoni uzaguhemba bashobora kuguha dekado bashobora kugushima mu magambo ariko uza guhemba ni wa wundi wamukoresha mukuru cyane yesu ashima ubwo rero twabonaga imyenda y'icyubahiro natwe twambaye izina ry'ubutambyi ryubahe izina ryo kubukorera imana byubahe izina ry'uko abantu bakubona mu rusengero ukora protokole ntibakakubone hanze uri mu kabyiniro uba wanduje itorero ryose
mwene tatu wawanduje itorero ryose barakubona ukora ibi bakubitanye nawe mu bindi mwene data wikwanduza izina ry'Imana ubahiriza izina ry'Imana urenze urusengero mu rusengero biroroshye amasaha tuhaba yuko twakwimunyamunya ariko hanze niyo mpamvu ninda kuri ako kazi no mu rugo iwacu Yesu ashimwe cyane hanyuma ikindi rero twasomye muri chapitre ubwo dusomye neza ngo Pawulo yaravuze ijambo ndaryibutse ngo Timoteo we ngo ibintu wanyumvanye ibintu nkubwira ubiterure nawe ubibwira abagabo babizerwa ujye ugenda ureba abizerwa haleluya ntabwo ari n'importe qui Timoteo jya ureba abantu babizerwa hafi yawe reba abizerwa mu bantu muhura reba abizerwa abo ushobora kubikonfia ntibihagarare kuri bo Imana yangu umuntu upfundikira ibintu ukazasanga byizingiye kuri we nta wundi ubizi nta wundi uzanabikora Pawulo yaravuze Timoteo genda urobanura abagabo babizerwa abo nabo uburi suri yuko ari abantu warobanu yuzi neza ko bizabavaho bijye no kubandi murumva generation ye ubuyobozi bune nibingi bo witeka yakoze uwiteka Mose Aroni mu butamzi Mose besarire mu kujya kubaka besarire na wari harigisha abandi Imana yacu ihabwa icyubahiro murumva imikorere rero ni mutekereze ibintu bikagenda bikaba stack ku muntu umwe ibintu bigahagarara ahantu ibintu bikagenda bikipfundika ntibigitembera nta mugezi ukigenda reka byahagaza ahantu byarahagamye umwuka wera duhishurire niba hari ibintu byahagamiye kuri twe umwuka wera mpishurire niba hari umugezi wagombaga gutemba mu gihugu nkaba narawupfundikiye niba hari umugezi wagombaga gutemba karenga u Rwanda ukaba warahagarariye kuri iki nawe Yesu ashimwe ikindi rero twiga nuko ngo umurimo rero twinjiye ahantu umurimo urarangira reka nsome ukuntu wagiye kurangira ujya kurangira birahera kuri 32 ngo umurimo wo kubaka urarangira twabibonye yuko Besarire yari kuri surveillance yagenda gacunga areba ko babikoze kuri 42 uko Uwiteka yategetse Mose kose aba ariko abayisiraeli babikora byose cakaronko ngo byose Mose yitegereza ibyo baremye byose abona babikoze uko Uwiteka yategetse uko niko babikoze Mose abasabira umugisha ndavuga ku bintu bibiri Mose ntabwo ari Besarire wa surveyaga Mose agiye kureba j'insiste kandi nongere nkubwire Mose agomba kureba niba ibintu bikorwa birashoboka ko ari we Mose uraho hantu Mose agomba kureba niba ibintu bikorwa icyo twakivuzeho bihagije Mose arangije kukireba ngo arabashimira reka mbabwire rero bene data habaho gutangira hakabaho no kurangiza ni igitangaza ko hari abantu batangira ntibarangiza mwari mubizi namwe bene data niba hari ikintu kintera ubwo nukuntu Imana yampishuriye ijambo omega kambwira ati ndi alpha ariko wari ukwiriye kumenya neza ko ndi omega iyo ntangiye ndarangiza ikintu ntangiye ndakirangiza bene data mwari muzi ko hari umwuka utajya urangiza ni umudayimoni mubi ni umwuka mubi utajya urangiza ibintu ikintu cyose ugazasanga ntikirangira mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi Imana ikubohora aho hantu icyo urimwo icyo ukora ugikore kandi ugikore neza ukirangize neza urangize neza kurangiza neza barangiza neza Mose aravivura mwibuke Imana irema ibintu ngo buri munsi yarazaga ikareba ngo igasanga biremye neza umunsi wa kabiri kabireba igasanga biremye neza uwa gatatu igasanga ngo byose biremye ni Imana irema yagombaga kwihamanota oh haleluya ibintu biremye neza reba ko bikoze neza ntabwo ari hakle gukubita ikintu aho ngaho ngo bavuze ngo dukorereka kunda ko bikorwa bikorwe neza Mose asanga babikoze nkuko kurangiza neza mwene data kurangiza neza gira umwete saba Imana urangize neza reka nsome ibi byanditswe bikubwira ibyo kurangiza neza ndahera se kuri nde mwoka byaramwe ndahera kuri umuntu witwa Dawidi ngo amaze gukora ibyo Uwiteka yamusabye arasinzira aho abandi bari amaze gukora ibyo Uwiteka yamusabye Yesu agufasha mfasha
tube maso turangize neza buri gika ubusebe sariri imbere ntabwo bazaba bamuvuga bazongera kumuvuga mu bami inshingano kabisa azaba yahawe azaba yayikoze neza yatambutse yagiye mu bintu icyo ngicyo uriho gikore neza izina ryawe rizahore ryibukwa ngo ku gihe cyo nguye ibintu byakozwe ibyo byagenze neza ariko ntibishobora kuza utabishaka ibyo ukora bishyireho umutima byose bigendana no kubishyiraho umutima nshuti shyiraho umutima kubisengera no kwitwararika kuvuga ngo mwami mfasha mbikore neza birangire eko je passe à autre chose tujye mu bindi iminsi 40 irarangira tujye mu bindi iyo minsi 40 tuzahore tuyibukamo ikintu on passe à autre chose yes ashimwe kurangiza neza reka noneho nsome ibi bintu byerekana abakozi b'Imana abakozi b'Imana barangiza neza Paulo yaravuze ngo jyewe narinze ibyo kwizerwa ngo ndagije umurimo wawe ngo désormais ngo ikamba ryo gukiranuka ngo ndaribikiwe ngo iryo uwiteka azabikira babandi bose bakunze nyine gukiranuka Yesu ashimwe cyane arangije neza ngo ndangije neza Yesu ashimwe ngo ndangije neza kurangiza neza bene data noneho reka mbabwire rero kugira ngo urangize neza ni wowe ukwiriye kumenya icyo uri cyo nsubiye kuri babatambyi Timoteo wa kabiri kabiri makumyabiri haravuga ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa bya bindi twabonye byubatse ahubwo habamo iby'ibiti ibumba kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro nabo bindi bakabikoresha ibiteye isoni nuko rero umuntu niyiyeza agitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro kejejwe kigira nyiracyumumaro kandi cyatunganijwe imirimo myiza yose Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mbabwire mu nzu y'inyumba ntabwo harimo biriya bikoresho gusa besariri yakoze ubu rero Paulo abwiye Timoteo bya bikoresho byabaga mu nzu bihindutse abantu bihindutse wowe nanjye uziko Paulo atweretse ko ni wowe wikrasa nshuti kwikrasa bitangirana n'iki kwitandukanya ni witandukanya n'ibyaha n'ingeso mbi na kamere mbi n'imico mibi nibintu bibi ukitandukanye uzaba wigize igikoresho cyiza kigirira nyiracyo mumaro nyiracyo ninde Imana ni wowe wishyira ku isoko ryiza ni wowe ni witandukanye ngo ariko ni wowe nanone mu nzu y'inyumba apana ntibavuze hanze mu nzu y'inyumba habamo nabandi bantu biyemeje kuba abakora ibiteye isoni ntube mu nshuti yanjye ikirasa ahantu kwiba ubivemo gutoragura ubivemo kubeshagura ubivemo utuntu tw'utugambo two kubeshabesha kuvuga abandi guhimba inkuru gushyushya kugendana n'abatari bizera kandi ntacyo bamariye ntubasengera mwene data ivireyo niba ubona nta n'icyo bamarira ibintu bibi byose bivemo urebe ngo mu nzu y'inyumba uraba igikoresho cyiza uyu munsi gihinduka icy'umumaro kiza kurangira cyabaye igikoresho cy'igitangaza kigira nyiracyo mumaro umwami Yesu dufashe tuve mu mwanda Imana yacu ishimwe cyane icyo ni kimwe ikindi rero hari ikintu Imana yavuze Yesu yabwiye abantu ikintu kimwe gishobora gutuma utaba igikoresho cyiza ni ikintu cyo gushaka kunezeza abantu ntushaka kuba umuyobozi ntushaka kuba umwana w'Imana waratandukanijwe n'isi ngo uhore ucungana n'abantu uzagira icyo umarira Imana Yesu yabwiye abantu Yohana 5:44 ngo mwabasha mute kunyizera mumaranira gushimwa n'abantu mu kimbo cyo gushaka ishimwe riva ku Mana ubwayo wabasha ute kunezeza Imana ishimwe ry'Imana ntirikubabaje ishimwe ry'Imana ntiriba ku mutima wawe kunezeza Imana no kugira ngo Imana yishime bikuri kure ariko kunezeza abantu nibyo ushyira imbere uveyo ntushobora gushimisha Imana ngo umaranira kunezeza abantu ushaka gukora ibyo abantu bashaka ushaka ko bagushima wanga kwiteranya nabo ya wanga kwiteranya n'abantu wanga ko bakubona nabi bakuvuga nabi bakwita amazina wanga wabishobora ute kunezeza Imana unacungana n'uko bakwemera ntabwo bishoboka ntushobora kuba igikoresho cyiza ugishaka approbation y'abantu ntabwo bishoboka nyamara suko wabanga ntabwo Imana ivuze ngo ubange ariko ushaka gushimwa n'abantu ntabyo wazageraho
abantu bishima mu gitondo saa sita nibo batukanye nimugoroba nibo bagize bati abantu wabashobora se abantu ntiwadushobora shaka ishimwe riva ku mana narababwiye ngo ushaka ishimwe riva ku mana akayoborwa n'umwuka azasanga abayoborwa n'umwuka bose babyumvise ariko niba ushaka ishimwe ry'abantu abemera imana n'abatayemera abayoborwa n'umwuka n'abatayobora n'umwuka uzahura n'ibibazo ntabwo uzanezeza imana hitamo rero nshuti y'imana ikindi ngo ntawaba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje wamwandikiye ubusirikare ntabwo bishoboka ntabwo wakwishyira mu tubyiniro ngo wishyire mu biryo byose biri purezante imbere yawe wishyire mu bintu bibazo ntushobora kubibamo ngo ubukinejeje imana ntabwo bishoboka ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe instruction muri uyu murimo muri uru rugendo shaka amabwiriza rushanwa nk'uko bitegetswe ntabwo ari uguhirika abantu ntabwo ari ukubakandagira ntabwo ari ukubima ikisi ni ukurushanwa nk'uko biri kurushanwa ukurikije amabwiriza y'uriya uwaguhamagaye muri iryo rushanwa hanyuma ngo umuhinzi uhinga niwe ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto ariko twebwe dushaka imbuto tutarahinga imana itubabarire dushaka kurya tutarahinze dushaka gusarura aho tutahinze oya turaje tubirebe rero umuhinzi niwe wa mbere ushobora kurya ku mbuto kuko yishimiye umurimo yakoze kandi wageze mu isarura nshuti y'umusaraba ihangane niba ibyo ukora bitari byagera mu isarura dusigaje gato cyane tugasarura haleluya akanya gato cyane isarura rikagaragara bose babireba yesu ashima hari igihe cyo guhinga ubabaye hari igihe cyo gutegereza imvura ubabaye hari igihe cyo guhonda isuka ku butaka ubabaye urwana nayo ariko hari igihe bikunda imvura ikaza ubutaka bukemera imbuto ikajyamo igatinda ku jerima ariko ihereza ikaza ku jerima ikaza kwera igatoha umusaruro ukaza tukarya umuhinzi akishima haleluya yesu ashimwe cyane hasigaye akanya gato ndabikwifurije kandi ndakuraritse hasigaye akanya kanzinya hanyuma hasigaye umusaruro ukaza yesu nahabwe icyubahiro cyinshi cyane Pawulo warwanye intambara nziza yarangije urugendo yarinze ibyo kwizera nabivuze hanyuma noneho umugisha rero ndangirije kuri iki Mose araza arasuriveya abasabira umugisha ye baba we bene data reka mbabwire ikintu mbega ukuntu dusaba imana umugisha nigeze kugira inyigisho imwe nabigishije omega church nibwira ngo nimwe benshi mu nkurikiye ariko n'abandi babonereho babyumve umwuka wera yarambwiye ngo fasha abantu kumenya neza ko umugisha atari abantu bawugendana mu mufuka ngo bagende bawudisitiribiwe abantu bafite amazina runaka no umugisha ufite cano umugisha ufite aho unyura ushobora gupfukama imbere y'abakozi b'imana 18 ukazibaza uti kuki napfukamye imbere y'uyu yandambitseho ibiganza uriya we yanshyizeho amavuta uyu we yambwiye amagambo nk'ayo uriya ukazibaza uti umugisha kuki utazi umugisha ugira inzira umugisha ugira umuyoboro haleluya umugisha ntabwo ari abantu bawutanga vayikevayi bene dati ibi bintu nabyize binduhije umugisha si abantu bapfa kuwuguha umugisha si abantu bawuguha umugisha wa mbere ni uwo ukatira inzira umugisha ntawe ushobora kuba gutsindagira wibereye mu byaha umugisha uri mu byaha umugisha utivangura utavangura ibishimwa mu bigawa umugisha si ubwo unyuraye uwo mugisha ni bene kwa kundi kuri iyi si ibintu bigira bityo ukidumbukiza ugafata nta mugisha w'umunyabyaha nta mahoro y'umunyabyaha ariko iyo twitandukanya n'ibyanduye tugenda dushaka kunezeza imana yacu mu gihe gikwiye mu mwanya wabyo umugisha uraza kandi na protection imana igenda ikurinda ibibi ibikubuza uwo mugisha yesu ahabwa icyubahiro cyinshi rero uyu mugisha mubonye aho Mose awutanga Mose amaze kubireba babikoze ati noneho ubu icyo nsigaje reka mbasabire umugisha birarangiye kandi byakozwe nk'uko byari biri mwene data hari icyo byumvaho nafashijwe nasobanukiwe umugisha unyura inzira yawe abasabira umugisha bene uwo mugisha urafata munyemere rero njye muri Genesis mwirebere Yakobo aza gusaba umugisha papa we
ariko abwira nyina ati oya mama sinshaka kwigira Esawu kumbe Esawu umugisha wamuvuyeho muri rimwe umugisha wamuvuyeho muri rimwe wamuvuyeho umunsi avuga ngo niba nyihera ibiryo ngo kuba imfura ntacyo bimbwiye mu isi y'umwuka umugisha wari waragiye mwene data byumve mu isi y'umwuka isahani yari yaramubujije umugisha mu isi y'umwuka ibyo yari yarateganijwe yari yabyanze mu isi y'umwuka ijambo ryiza ryari kumugeraho yari yarisheje Uwiteka abwira Eli ati Eli inzu ya Lewi n'abana be nari nararahiye ngo nawe inzu yawe ariko nabo birahindutse hari Imana ijya ivuga ituma umugisha nawe ugupangiye hari n'abantu bivutse umugisha ariko iyo twihamura aritse inshuti turabona ngo umugisha Imana yavuze ngo rekarekare ngo buryo impano iz'umwuka ibyo ukora nibyo bitakuvaho ariko ibindi Imana iravuga itoya ntabwo uri bunkerereze Yesu ashimwe Imana igira imigambi myiza ku bantu nitwe tubyivanamo Esawu rero aragiye bene data Esawu arahagurutse aragiye abivuyemo noneho Yakobo ajya gusaba umugisha mukuri mu isi y'umwuka yari afite n'ubundi yari kubibona kuko uriya yari yabyishe ariko nawe yabyatse ariganya uzi ko bitaciye muri humye ry'Imana Imana ibyo bintu yaje kuzabimubaza kuko umugisha yari kubona ariko barariganisha ati mu umugisha muzi ko bibiri tubwira ngo Esawu yaje gusaba umugisha kuko nyine muri cano mu muyoboro byari byarangije kuvaho Yakobaje arawuhabwa bibiri iratubwira ngo Esawu yaje awusabarira ni kangahe dusaba umugisha turira ntidushaka gukora ibintu ku Imana yavuze ntidushaka kunyura muri cano y'Imana ntidushaka gutunganya ibintu ku Imana yabivuze ariko turaho ngo nibampa umugisha banyemye umugisha ntibatanga umugisha ariko rwose umugisha warabuze umugisha wanyura he nshuti nimureke twe kugurisha uburenganzira bwacu n'ikiza Imana yaduhaye nimureke aho Imana yaduteretse tuhabe neza tuyoborwe n'umwuka dushake gushimisha Imana none uriya mugisha Mose yahaye abakozi natwe abashumba nibadusengera abakozi b'Imana nibadusengera umugisha uza naho umugisha abantu bashobora kuvugira imbere y'abantu igihumbi ugafata icya kabiri kindi ntuboneke why kuki se kandi wari umugisha kandi wavuzwe Yesu ashimwe cyane ikindi icyo gihe nabigishije ko nta ukuvuma ngo bikunde nta muntu uzakuvuma kwanza n'abavumana n'abagome icyakuvuma niki nicyo wowe ubwawe wishyizemo mu muyoboro wawe Yesu ashimwe cyane niyo mpamvu Imana yabwiye baramuti no aba bantu ntabwo bavumika ntabwo bavuma ngo bikunde kuko mu murongo ndabona nta kibi nta burozi nta bupfumu nta kibi donc umuvumo ntubageraho haleluya Yesu ashimwe umugisha mwene data aho hantu sinahasomye ariko nitangiriro makumyabiri na karindwi kuva kuri 11 kugeza kuri 13 noneho 32 akatubwira ngo Isaka se aramubaza ati urinde aramusubiza ati ndi umwana wawe w'imfura Esawu Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati ninde wahize umuhigo akawunzanira nkaba nariye kuri byose utaraza nkamuhesha umugisha kandi koko azanawuhabwa umugisha wagiye mwene data nimureke dusabe umugisha nimureke dusabe Imana umugisha nimureke dusabe Imana umugisha nimureke dusabe Imana umugisha nimureke umugisha tuwuhagararemo twiboneze uzazawo nta nubwo ugomba kuwusaba buryo Uwiteka abwiye Aburahamu ati Aburahamu nunyumvira nzaba umwanzi w'abanzi bawe nzaha umugisha abagukunda ako muzi ko n'uyu munsi bikora haleluya bene data je vous assure tunganira Imana wowe gendana n'Imana urebe ngo irakuburanira irakurwanirira irahangana n'ibiguhangayikisha iraba inshuti zawe iraba umwanzi w'ibikwanga irakurwanira none siyo tuvuga protection tuvuga iki iyo tuvuga ngo Imana izaburana imanza zanyu ntabwo ikuburanira wibereye iyo ikuburanira kuko nawe uracyari kubyikubwira uracyabishaka uracyabigendera muracyabyumvira ako niba uri ku ruhande irakugira itese umurimo wa mbere ikora ni ukugutarurika gushyira mu nzira umwami Yesu Kristo ashimwe cyane ndarangije rero Mose abasabira umugisha kabisa
ngo yitegereza byose abasabira umugisha uyu mugisha uraryoshye kabisa umwami imana guha umugisha muri amasengesho yapfundikire neza ubone umugisha uze tujye kwigaburo ryerejo ubone umugisha upfundikire wirinde indwara yo gutangira ibintu ntubirangize mu izina rya Yesu uwo ni umwuka mubi ndaje tuwirukane ndaje tuwambike ubusa mu izina rya Yesu gutangira ibintu ntibirangire oya icyo dutangiye cyose iherezo ryiza mana turagusaba iherezo ryiza umwami imana yacu mu izina rya Yesu muri byose ndagusaba iki uri alfa uri omega kandi waratwigishije muri omega watubwiye ko no hagati ari wowe mu rugendo ni wowe ni wowe uvana abantu muri Egiputa ni wowe bajyana mu butayu ni wowe bakunyanja itukura ni wowe baherekeza ubutayu bwose ni wowe utanga amategeko ni wowe uyahagararaho ngo urebe ni wowe ubaha amahirwe ya kabiri ni wowe urema ihema ry'ibonaniro ni wowe ubigisha kukuramya ni wowe wigisha gusenga ni wowe uvuga ukuntu baziririza ibyawe ni wowe urobanura abatambyi ni wowe ugenda uhamagara impano kuri buri bika bitandukanye uri no hagati ni wowe batwara kuzageza ikanani izina ryawe rihabwa icyubahiro ndasengera umuntu wese uri muri aya masengesho mwami imana ngo uduhe kujya dutangira ibintu tubirangize uduhe kujya tugusiganuza tukubaze mwami niba ari byo waduhamagariye aho kugira ngo ibintu tubijugunye aho kugira ngo ibintu tubibemo tutabirimo mwami dutabare mana tubabarire uyu munsi ndasengera umuntu wese uri muri aya masengesho muhe mwami kubasuriye ibyabamo kandi mwami nta nubwo ari ikosa gusanga umuntu yaragiye mu bintu bitari ibye niba hari umuntu ubona ari mu bintu bitari ibye ibintu ataremewe nyamara hari ibindi wamwerekaga mufashe mwimure ubimuterekemo ariko nabyo nabibamo abibemo neza Mwami Yesu ndagushima ni wowe uhamagara ni wowe ekipa ni wowe utanga imbaraga za mwuka wera ni wowe uyobora ni wowe urinda ni wowe uvuga byose mwami reka bidusohorereho nguhaye mwami imana ishobora byose ubuyobozi bwa Omega Church mwami imana ishobora byose yaba iya hano yaba iyindi yaba izindi zose uzashyiraho mwami Omega Ministries yose dufashe tuzahore tuzirikana ngo waduhamagariye kweza itorero gutanga inyigisho n'ibindi bintu byose uzagenda uzana byose bigamije kugira ngo mwami umuntu wese abeho kuri iyi sazi ko atari wabo ahubwo yiboneza kugira ngo mwami abonere nko kuboneye kandi mwami duhinduke impumuro nziza aho tunyuze hose ushimwe uhabwa icyubahiro gukora ibirenze ibyo ngusaba nibyo nibwira kubwa icyubahiro cy'izina ryawe rigera ngaho mpera umugisha umuntu wese mpera umugisha uwumva mpera umugisha umushyitsi mpera umugisha umusangwa mpera umugisha abo mu yandi matorero bagira neza ubahishurira mwami uri we kandi banezezwa no gukomeza kugendana nawe ni mu izina ryawe rigera Yesu mbisabye nizeye kubikora amen amen bene data na hejo kwigaburo ryera na dimanche du celebra kurangiza neza amasengesho amen amen